uburezi mu kigo cy'igihugu gishinzwe kwigisha imyuga n'ubumenyingiro ishami rya Huye IPRC Huye. Ifumbire y'imborera y'ikirundo compost ni ifumbire ikorwa mu bimera bibasha kubora, ikaba ari ifumbire nziza cyane ikoreshwa mu buhinzi mu kongera umusaruro no kuvugurura ubutaka. Ifumbire y'imborera rero ifite akamaro kenshi, haba ku butaka bugiye gukoreshwamo cyangwa se no ku bihingwa biteye muri uwo murima igiye gukoreshwamo. Ifumbire y'imborera rero ibasha kuvugurura ubutaka bukarushaho koroha, kubera ko ya fumbire igenda yegeranya twa tunonko tugize ubutaka. Ifumbire y'imborera ifata amazi, ya mazi dushyira mu butaka yaba yazanwa n'imvura cyangwa se mu gihe cyo kuhira, ya mazi aragenda rero akamara igihe kinini muri ya mborera, bityo ikabasha kugabanya isuri kuri bwa butaka twayiteyemo, kubera ko ya mazi amaramo igihe akabasha gucengera mu murima aho kugira ngo abashe gukomeza gutembera kuri bwa butaka ariko agenda atwara ibihingwa. Ifumbire y'imborera rero ibasha kugabanya ubusharire bw'ubutaka. Ifumbire y'imborera kandi itanga intungamubiri kuri twa tunyabuzima tuba turi mu butaka, bituma kandi ubutaka bubasha guhumeka neza. Ifumbire y'imborera kandi ituma ibihingwa bibasha kubona imyunyu imwe n'imwe ibasha gutuma bikura neza, nk'umunyu wa azote ndetse n'indi myunyu itandukanye igenda ituruka muri ya mborera wagiye ushyira muri wa murima. Gutegura ifumbire y'imborera hifashishwa ibikoresho bikurikira: dukenera ibiti byo kuzajya dushinga ku mpande aho tugiye gukorera ifumbire cya kirundo, gushyiraho imbibi aho tugiye kuzamura cya kirundo. Tugakenera ibiti kubanza hasi cyangwa se amashami, dukenera ibyatsi byumye, ibyatsi bibisi, tugakenera ifumbire yaboze neza, yaba iyo mu kiraro cyangwa se ni ukuvuga ituruka ku matungo, cyangwa se n'indi compost yakozwe mbere ikaba iboze neza irimo utunyabuzima tuzabasha gucagagura ya fumbire kugira ngo ibashe kubora. Dukenera amazi tugomba gushyira kuri bya byatsi byumye kugira ngo bizabashe kugenda bibora neza. Dukeneye kandi n'itaka ryo hejuru, ubutaka busanzwe buhingwa, iryo taka tuzagenda turivanga muri bya byatsi kugira ngo bizabashe kugenda bibora neza. Iyo tumaze rero kurundanya ibyo byatsi, tuza gutwikira n'itaka, tukaza no kuza gutwikira cya kirundo kugira ngo habonekemo ubuhehere. Ibyerekeranye rero n'aho iyo fumbire igomba gukorerwa, iyo fumbire ikorerwa hafi y'umurima izakoreshwa mu gihe cy'ifumbire. Aho hantu hagomba kuba ari ahantu hari igicucu kandi hatagomba kuzangizwa n'amatungo, kuko amatungo azatuma itabasha kubura neza uko azajya agenda ayangiza. Niyo mpamvu rero dushishikariza abahinzi kuzajya bategura iyo fumbire ahantu hari umutekano. Iyi fumbire rero iboneka mu gihe cy'iminsi 63, ni ukuvuga igihe kirenga gato amezi 2. Iyo turi gukora iyo fumbire rero buri byumweru 3, ni ukuvuga iminsi 21, tugenda ya fumbire tuyihindura kugira ngo turusheho kugenda tuvanga ya fumbire irusheho kugenda ibora neza. Bivuze ko ijya kuboneka tumaze kuyihindura inshuro 2.
Iyo fumbire rero ni byiza kuyikoresha nyuma y'ayo mezi abiri, niho iba imaze kuba iboze yakoreshwa neza. Abahinzi rero bakaba bashishikarizwa kuzajya bakoresha iyi fumbire kubera akamaro twavuze ko kongera umusaruro ndetse no gutuma ubutaka burushaho kugenda buvugurura imiterere yabwo. Iyo fumbire rero iyo yakoreshejwe umusaruro uriyongera ku buryo bugaragara kandi n'ubutaka bwacu bukarushaho gukomeza kuba bwiza. Iyi fumbire rero iyo yakoreshejwe ukawongeramo n'indi fumbire mvaruganda bituma imyunyu igihingwa gikeneye irushaho kuba myinshi, ikaba ihagije, kuko iyo wakoresheje ya fumbire y'imborera yonyine imyunyu dusangamo ntabwo iba ihagije. Niyo mpamvu dushishikariza abahinzi yuko bagomba kuzajya bongeramo n'ifumbire mvaruganda zimwe zitandukanye duhora tubabwira buri gihe, zirimo NPK, zirimo DAP, zirimo na ire, kaseri n'izindi zitandukanye nk'uko abajyanama b'ubuhinzi bakomeza kubyigisha umunsi ku munsi uko igihembwe cy'ihinga kigiye gitangira.
'cause you're shattering a part of me, and I can't take it. My heart is so hollow, the blood has an echo inside of my veins. My heart is so hollow, your voice is an arrow, making the pain. My heart is so hollow, hollow, hollow. Aha rero umuntu abazunguza kino giti kugira ngo umwuka ubashe kujyamo neza, ndetse hagire n'undi usohoka kugira ngo ifumbire yacu izabashe kubora neza kandi byihuse. Nuko mu byuko bushize iki giti twabonye yuko ari kidufasha kugira ngo ifumbire yacu ihumeke ndetse kubora nanone byihute. Mu by'ukuri rero nanone murabona ko ukuntu kimeze ubu ngubu biragaragaza yuko nta kindi kibazo cy'indwara cyaba cyarajemo runaka, kuko iyo hajemo akabazo k'indwara uragusaba kubona wenda gisa umweru. That's right.